Uyu munsi hari abantu benshi batekereza ko kuba umuntu udafite ubwanwa cyangwa se yaratinze kubuzana, bagatekereza ko uwo muntu ngo yaba ari inkunguzi nk'uko benshi bakunze kubivuga. Ni benshi babyizera gutyo. Niba nawe uri muri abo, uyu munsi utangira wishyire mu bantu cyangwa se mu cyiciro cy'abantu bibeshya cyane kuri iyi si. Muribeshya cyane. Ubundi se ibyo mwita inkunguzi cyangwa se ubukunguzi bivuze iki? Bisobanuye iki ubundi? Muzambwire mwa bantu mwe. Mukumva neza ibi ngibi mu buryo bucukumbuye cyane hari mu gice cya mbere cy'iki kiganiro. Bavuze ku bintu bitera bamwe kuzana ubwanwa batinze ndetse bamwe bikabaviramo kububura. Gusa ntitwibagiwe no kuvuga ku bintu wakoresha wibereye iwawe mu rugo uzana ubwanwa bwiza. Ese muribuka? Bavuze neza ukuntu vitamine D igira uruhare mu gukura k'ubwanwa n'imisatsi muri rusange. Turongera tuti imyitozo ngororamubiri aho ni naho twacumbikiye uwo munsi. Umusozo w'iki gice cya kabiri ndaza kubashyiriraho video y'igice cya mbere ku buryo biza kuborohera kukibona nacyo mukacyumva. Iyi ni tere montanye Rwanda, ikiganiro nimenye byinshi. Turavuga ku bintu wakora ukazana ubwanwa bwiza kandi butoshye uramutse warabubuze cyangwa se ukaba ufite ubuteye uko utabwishimiye. Nitwa Samuel Mugisha, ikaze mu kiganiro cy'uyu munsi. Nubwo nta bushakashatsi bugaragaza ko imyitozo ngororamubiri yaba igira ingaruka ku buryo umusatsi ushobora gukuramo, ndavuga n'ubwanwa. Ariko imyitozo ngororamubiri izwiho kuzamura ikigero cy'umusemburo witwa testosterone uri mu biherwaho ngo hakorwe imisemburo ya nyaro igira uruhare mu kugira ingaruka ku buryo ndetse n'umuvuduko umusatsi ukuriraho cyangwa se ubwanwa bukuriraho. Imyitozo ngororamubiri izwi ku izina rya high intensity interval trainings, iyi ngo yaba izwiho gukora aka kazi neza cyane. Ikindi kintu cyagufasha gukuza umusatsi ndetse n'ubwanwa neza kandi bufite ubuziranenge ni uburyo cyangwa se ikigero usinziraho uruhuka. Kudasinzira bihagije byagiye bigaragara nka bimwe mu bintu bigira ingaruka zirimo ukugabanya wa musemburo wa testosterone, ari nawo utera abagabo kugira ibibaranga bitandukanye n'iby'abagore ubareba inyuma. Niyo mpamvu ufite ubwanwa uyu munsi wowe, umugore cyangwa se umukobwa mugenzi wawe akaba ntabwo afite. Nyamara ukugabanyuka k'uyu musemburo cyangwa se uyu witwa testosterone ni ko kugabanyuka k'umusemburo wa DHT ujya gukangura inyakiramakuru z'imisatsi ikoze ubwanwa cyangwa se receptor, hanyuma ukazabaho wumva ubwanwa mu nkuru n'amateka. Ariko nanone ibyo wisiga mu maso hawe n'uburyo hagirira isuku nabyo ni ingenzi cyane kuri iyi ngingo. Nk'uko twabikomojeho hejuru, uruhu rusukuye kandi rworohereye neza rukuza neza umusatsi. Gerageza kwiyuhagira mu maso hawe neza n'isabune nziza zabugenewe kandi amwe mu mavuta nk'ayitwa castor oil ndetse na coconut oil. Bemeza ko kuyisiga buri nyuma y'uko umaze kwiyuhagira mu maso, bavuga ko ari ibintu byagufasha cyane ku kintu cyo kuzana ubwanwa bwiza kandi butoshye. Uyu munsi inkuru ishobora kubabarirwa mugasa n'abihebye, nako si mwese, ahubwo reka ntunga agatoki bamwe munywa itabi. Niba warabuze ubwanwa ku isura yawe cyangwa se n'uburiho bukaba budateye nk'uko ubwifuza, uburetse gatoya uburetse gato. Kunywa itabi bwa mbere na mbere bihuzwa no gutakaza umusatsi, ibizwi nka hair loss. Ibyinshi mu binyabutabire biboneka mu itabi bizwiho kwangiriza imwe mu mitsi ishinzwe kugeza ibyangombwa kuri twa dusa n'udufuka imisatsi ibiteretse mu busanzwe. Ndumva mutwibuka n'utwitwa hair follicles. Uretse ko ibi nanone bitavuze ko abanywa itabi bose uzabonana ubwanwa buteye nabi cyangwa se bakaba ntabwo bafite. Oya, ntabwo ariko bizakugendekera mu maso hawe, gusa bitegereze neza. Gusa nanone niba uzi ko waba unywa itabi ukaba wifitiye iki kibazo cy'ubwanwa bubi cyangwa se ukaba wanarabubuze, cunga neza ko itabi ritaba riryo nyirabayazanya cyangwa se rikaba riri mu bigutera kugira iyo miterere imeze gutyo. Mu biganiro byabanje nabakuriye ikiganiro ku buryo wava ku itabi burundu, mujye mu biganiro byacu mwiyumvire. Reka noneho tuvuge ku kintu cya nyuma cyagufasha aricyo bita microneedling. Microneedling, niba warigeze ubona bumwe mu buryo abavuzi ba gakondo b'Abashinwa batera udushinge duto cyane mu isura y'abantu cyangwa se mu masura y'abantu barimo baravura, nibyo ngibyo. Ibi ngo byaba byongera amaraso atemba yerekera muri cya gice kiba giteretsemo buri rusatsi twisangana ku mubiri wacu. Mu 2013 hari inyigo zakozwe. Izi nyigo zakozwe zagaragaje ko gukoresha uburyo bwa microneedling ukabufatanya no gukoresha kimwe mu binyabutabire cyitwa minoxidile cyangwa se rogaine bwagaragaje ko bishobora gutinza uruhara ku bantu b'igitsina gabo.
mu gihe cy'ibyumweru 12 ubikoresha. Ubu buryo ngo bwabukora neza cyane rero no kubwanwa. Kimwe mu bibazo abantu benshi bibaza uyu munsi, bibaza niba kogosha ubwanwa uko bugenda bumera, bakibaza niba bushobora kugira uruhare uburyo ubwanwa bukuramo ndetse n'uburyo bubamo bwinshi. Kuri bamwe babyizera gutyo, bese nk'aho igisubizo kuri iyi ngingo kitari cyaryohera amatwi yabo. Igisubizo ahangaha nuko ari hoya. Ntabwo uko ugenda wogosha ubwanwa uko bumera bishobora gutuma buza vuba cyangwa se bukaba bwinshi. Uyu munsi nta bushakashatsi bwemeza ko ibi ngibi ari byo koko. Hari umwe mu bushakashatsi bugaragaza ko ibinyabutabire byo mu bwoko bwa alkaloide bikomoka ku byatsi byitwa bakopa byaba bifasha mu kuzamura proteine zifasha mu gukura k'umusatsi muri rusange. Uretse ko hari n'ubundi bushakashatsi bwerekanye ko ama antioxidant aboneka mu bihingwa bizwi nka gooseberry ngo yaba afasha mu mikurire y'imisatsi. Gusa nanone ubushakashatsi bwisumbuyeho bukaba bugikenewe kugira ngo bwemeze amakuru. Nubwo nta buryo kamara uhari wakoresha ngo ukuze ubwanwa bwawe vuba byihuse, ariko nibura hari byinshi wakora ngo ugire ubwanwa bwiza bumeze neza kandi bufite ubuziranenge. Gerageza uhindure imirire yawe, uburyo bw'imibereho bwawe ubihindure, ndetse witoze isuku ikwiye mu maso hawe cyangwa se ku ruhu, urebe ko byagufasha. Mu kiganiro cy'ubutaha tuzavuga ku buryo wakuze ubwanwa ku matama aho kuba mu ijosi gusa kuri bamwe cyangwa se gukananwa honyine. Twizere ko mwanyuzwe n'ikiganiro cy'uyu munsi. Reka duhe dusoreje iki gice ahangaha. Wifuza kuduha inyunganizi igitekerezo cyangwa se wifuza kudusaba ikiganiro twagukoreraho ubutaha, dusangize igitekerezo cyawe muri comment, ndetse niba utarakorana rimwe subscribe kuri channel ya YouTube yitwa Tere Montagne Rwanda. Nonaha ibuka kumanuka munsi iyi video ureba ahantu hatukurangije ijambo subscribe wa Kandi. Ibyo bizajya bikufasha kubona ibiganiro byacu byose mu buryo bukoroheye cyane. Nitwa Samuel Mugisha, Imana ibarinde. Naho ubutaha.